Ye kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amahoro Imana yaduhera ubuntu muri Kristo Yesu nimureke dukomeze tuyishimire kandi dukomeze tunezezwe n'ibyiza byose Imana yaduhereye ubuntu muri Kristo Yesu nimureke dusome amagambo ari mu Baheburayo gice cya munani aho tugiye kurebera hamwe iby'ubutambyi bwa Kiristo ndetse n'iby'isezerano rishya kuko ubutambyi bwa Kiristo n'isezerano rishya ni makwe nivuga ngo ubutambyi bwa Kiristo n'ubundi bukorera mu isezerano rishya yego ubutambyi bwa Kiristo n'iby'isezerano rishya nivuga ngo hari ubutambyi bwa kera bujyanye n'amategeko bujyanye n'ibya Mose ndetse uri busange bihura neza n'ibyo n'ibikorwa mu idini uyu munsi wa none nivuga ngo mu idini baracyatamba nk'uko mu isezerano rya kera batambaga mu idini baracyakora byose nk'uko byakorwaga mu isezerano rya kera nyamara muri iki gice tugiye kubona yuko isezerano rya kera ryashaje ntabwo ryakuweho ryarashaje ikintu gishaje kirarangira ntabwo ryararangiye Bibiliya iravuga ngo ibintu byose bisohorera muri Kiristo amategeko n'ibyahanuwe byose iby'isezerano rya kera byose byasohoreye muri Kiristo Kiristo aje byose byarangije umurimo wabyo uyu munsi wa none umuntu ukigendera mu isezerano rya kera umuntu ucyubatse ku isezerano rya kera umuntu ugikora imirimo yo mu isezerano rya kera mu by'ukuri ntacyo ushobora kumbarira nta na kimwe ntacyo ushobora kumbarira niba utarakijijwe uramutse ukijijwe uramutse uri umutambyi mu butambyi bw'isezerano rishya mu butambyi bwa Kiristo uramutse warahinduwe umutambyi n'amaraso ya Kiristo uramutse warakebwe kutari ugukebwa kubi kuko Bibiliya iravuga ngo hari ugukebwa kubi mwirinde za mbwa ba bandi bakeba gukeba kubi hari ugukeba ko mu mutima Icyakora mu mutima rero ni kwa kwica kamere ni kwa kuvamo kwa kamere kandi kuvamo kwa kamere gukurwamo na Kiristo wenyine gukurwamo n'umwuka w'Imana uje muri wowe amategeko si mabi isezerano rya kera si ikibazo ariko iyo ubikoze utarigeze wakira Kiristo utabiterwa no kwizera uburimo kurwanya isezerano rishya urimo kurwanya Imana mu yandi magambo urimo kurwanya ubwami bwa Kiristo mu Baroma 2:25 aravuga ngo ni koko gukebwa kugira icyo kumara iyo witondeye amategeko ariko nucumura amategeko gukebwa kwawe kuba guhindutse kudakebwa mu yandi magambo kutitondera amategeko cyangwa gucumura amategeko ni ugukora ibyaha umuntu wese ukora ibyaha ni ukuvuga ngo nubwo yaba yabatijwe nubwo yaba yarihannye nubwo yaba tuzareba vuba ahangaha ku kijyanye no gusaba imbabazi mu by'ukuri kwihana kubabarirwa ntabwo ari ukuvuga ngo mbabarira hoya mu isezerano rishya siko bimeze mu isezerano rishya hapfaga intama umunyabyaha akagenda yemye ariko mu isezerano rya kera nako hapfaga intama umuntu yatangaga igitambo ariko mu isezerano rishya bitandukanye n'ibyo ngibyo mu isezerano rya kera umunyabyaha yafataga itungo intama cyangwa ihene izina inenge akagenda akayifata mu ruhanga rwayo akayivugiraho ibyaha bye yangiza akayisogota ariko mu isezerano rishya siko bimeze mu isezerano rishya umunyabyaha niwe ubwe ugomba gupfa ubugingo gukora icyaha bugomba gupfa mu isezerano rishya biriya bintu rero mu idini bakora byo kuba abantu bahora bihana ibyaha uyu munsi yihannye ejo yaguye yabisubiyemo uyu munsi yihannye ejo yabisubiyemo biriya bintu ni ugukinisha Imana ntabwo bigikora kwihana ni rimwe ukemerera Yesu akica kamere ukabaho uri umwana w'Imana ukabaho uri umutambyi w'ubwami bw'Imana ukabaho udakora ibyaha yego
nukuvuga ngo iyo turebye mu rwambe rwa Petero kabiri icumi haravuga ngo kera ntimwari ubwoko ariko none muri ubwoko bw'Imana kera ntimunakababarirwa ariko none mwarababariwe ntabwo twanditse ubwoko bw'Imana ntabwo abantu bahinduka ubwoko bw'Imana kubera ko bagiye mu idini runaka cyangwa babatijwe hoya twahindutse ubwoko bw'Imana kubw'igitambo cya Kiristo igitambo cya Kiristo nicyo cyaduhinduye ubwoko bw'Imana ndetse mwarababariwe ntabwo tubabarirwa igihe turimo gusaba iby'ibyaha twakoze tubizi neza ko ari ibyaha hoya ntabwo umunyabyaha ababarirwa igihe arimo gusaba imbabazi z'ibyaha yakoze ne azi neza ko ari ibyaha umuntu ukora ibyaha abizi neza ko ari ibyaha arimo gukora uwo ngo abaciriyeho iteka uwo ngo nubwo yasaba imbabazi gute ntabwo ashobora kuzihabwa bishoboka ntabwo ariyo nzira twababariwe binyuze mu gitambo cya Kiristo n'imbabazi z'Imana zagaragariye imbabazi z'Imana zigaragarira ku musaraba wa Kiristo imbabazi z'Imana zagaragariye ku musaraba wa Kiristo aho umunyabyaha ahanirwa ibyaha bye ariko Imana ikamuha ubugingo bwayo ikamuzura niko bimeze utizera mu gitambo cya Kiristo akibaza yuko hari ibyo yatanga cyangwa se akibaza yuko ari ukugenda ukavuga amagambo gusa hanyuma kamera yawe igakomeza ikaba nzima nta bugingo buhoro ushobora kubona nta mbabazi z'Imana imbabazi z'Imana ntabwo zishoboka aho ngaho muri iyo nzira ni ukuvuga ngo mwarababariwe ni igikorwa cyabaye kera gusa umwuka w'Imana nyine niwe ubyemeza umutima w'umuntu iyo umaze kubyemera gutya ukakiriza imbabazi z'Imana yaduhereye muri Kristo Yesu atari uko wagiye gusaba imbabazi ntabwo wongera gukora icyaha ukundi Yesu Kristo yahuraga n'umuntu aramubwira yamukoraga ibyo yamukoraga byose ariko yarize akamubwira ngo ntukongere gukora icyaha ukundi Yesu yamaze gukora operation amaze kwica kamere amaze gukuramo kamere amaze kumaraho ibyaha kuguhandura Yesu niwe wenyine ufite ubushobozi bwo guhandura icyaha akakikumaramo yarize akakubwira ngo ntukongere gukora icyaha ukundi kandi bahuye na Yesu ntagongeye gukora ibyaha ukundi abantu bagikora ibyaha kandi bavuga ko bakijijwe bakaza bivuga ngo ni abanyantege nkeya n'iki ni uko bakiri mu isezerano rya kera bakijijwe nk'uko bo mu isezerano rya kera bakizwaga ntabwo bigeze babatijwe umubatizo wa Yohana umubatizo w'amazi ariko umubatizo wa Kiristo ababatijwe umubatizo wa Kiristo ntabwo bongera gukora icyaha ukundi ko buzura umwuka wera bayoborwa n'umwuka wera umwuka wera rero uba muri bo ntabwo ashobora kubakundira gukora icyaha hoya si ibintu wihingamo si ibintu urwana nabyo hoya kamere y'icyaha Imana iba yaramaze kuyica mu mwanya wayo ikakuzuzamo umwuka wera cyangwa se y'ubwayo igatura muri wowe yego reka dusome twihuse mu Baheburayo igice cya munani iby'ubutambyi bukuru bwa Kiristo n'iby'isezerano rishya mutega amatwi ko turihuta cyane mu byo tuvuga igikomeye ni iki ngiki dufite umutambyi mukuru umeze atyo wicaye iburyo bw'intebe yikomeye cyane yo mu ijuru ukorera ahera ho mu ihema ry'ukuri iryo abantu batabambye ahubwo ryabambwe n'umwami Imana ubwo umutambyi wese ashyirirwaho umurimo wo gutura amaturo no gutamba ibitambo nicyo gituma na wa wundi nawe akwiriye kugira atyo icyo agomba kugira icyo atura iyaba yari mu isi ntababona uko aba umutambyi kuko hasanzwe abandi batambyi batura amaturo nk'uko bitegetswe n'amategeko kandi umurimo aba bakora ni igishushanyo
n'igicucu cy'ibyo mu ijuru nk'uko Mose yabwiwe n'Imana agiye kurema rya hema ngo gira umwete wo gukora byose ukurikije icyitegererezo werekewe kuri wa musozi. Nivuga ngo ibyo mu idini bakora byose ni ibishushanyo. Ni ibishushanyo ntabwo bihuriye n'iby'ukuri. Ukuri ni Kiristo, niwe kuri, ni nawe ukora iby'ukuri. Ariko none umurimo Yesu yahawe urusha uwabo kuba mwiza, kuko ari umuhuza w'isezerano riruta iryabo, kuko ryakomejwe n'amaraso, ryakomejwe n'amasezerano aruta ayabo. Umurimo Yesu yahawe, hari umurimo Mose yahawe. Mbese abavuga ko ari abakozi b'Imana bakora ubuhe murimo? Umurimo Yesu yatubwiye ni ukwizera. Ni ukwizera Kiristo wahawe umurimo w'Imana, umurimo wo kutwunga n'Imana, umurimo wo kutubabarira, umurimo wo kutweza, umurimo wo kudutunganya. Ni Kiristo wenyine niwe ufite uwo murimo. Abandi Bibiliya yatubwira ngo ni umutambyi mukuru, twebwe tukaba abatambyi. Dutamba uko abitweretse. Abatambyi bo mu isezerano rishya ntaho bahuriye no gutanga amaturo n'ibitambo. Oya, oya rwose. Iyo ryasezerano, iyo ryasezerano rya mbere rinonosora, ntihajyaga kuba hakwiriye gushakwa irindi, kuko yavuze ibagaye iti, dore iminsi igiye kuza, niko Uwiteka avuga, ubwo nzasezerana isezerano rishya n'inzu ya Isiraheli n'inzu ya Yuda, ridahwanye n'isezerano nasezeranye na ba sekuruza ku munsi nabafataga ukuboko nkabakura mu gihugu cya Egiputa, kuko batagumye mu isezerano ryanjye, nanjye simbiteho, niko Uwiteka avuga. Kuko iri sezerano ari ryo nzasezerana n'inzu ya Isiraheli hanyuma y'iyo minsi, ni ku Uwiteka avuga. Nzashyira amategeko yanjye mu bwenge bwabo, nyandike mu mitima yabo, kandi nzaba Imana yabo, nabo bazaba ubwoko bwanjye. Ntibazigishanya ngo umuntu wese yigishe mugenzi we, cyangwa ngo yigishe mwene se ati menya Uwiteka, kuko bose bazamenya uhereye ku woroheje hanyuma y'abandi ukageza ku ukomeye uruta abandi, kuko nzabababarira gukiranirwa kwabo, kandi ibyaha byabo sinzabyibuka ukundi. Aha ngaha ni mu isezerano rishya binyuze mu gitambo cya Kiristo. Ni iby'igitambo cya Kiristo, ni iby'isezerano rishya bivugwa mu aha ngaha. Niho Imana yatubabariye, niho Imana itongera kwibuka ibicumuro byacu. Ariko bakiyibereye muri bya sezerano rya kera ryarindi ritageze aho rihuriye n'isezerano rishya, abo ngabo ni ukuvuga ngo n'ubundi ntabwo Imana ibitayeho nk'uko ititaye kuri ba bandi yarihaye. Isezerano rya kera ryatanzwe ku musozi wa Sinayi mu gice cya 19 cyo kuva. Imana yavuga ngo nimumbere ubwoko nzababera Imana. Ariko ntabwo ariko byagenze. Abahawe rya sezerano hafi ya bose baguye mu butayu. Ubwo Uwiteka yavuze ati isezerano rishya, ibyo bigaragaza yuko yashajishije irya mbere, kandi igishaje kiba gikuru kikaba cyenda gushira. Isezerano rya kera ryatanzwemo amategeko, abavuga ko amategeko atavuyeho nta nubwo ariko tuyakuraho, ahubwo yakuweho n'Imana ubwayo. Yego, kuko hano iravuze ngo mu isezerano rishya amategeko izayandika ku mitima y'abantu no mu bwenge bw'abantu, ndetse nta uzigisha undi, ntabwo ushobora kwigishwa n'umuntu nubwo yaba afite za PhD zingahe ngo kwigisha Imana. Ibyo aba kwigisha ni siyanse nk'izindi zose. Biriya abantu bize bagenda bakiga ngo ihereranye n'Imana n'icyo bakaza kwigisha abandi, ibyo baba bakwigisha ntabwo bitandukanye na za siyanse, ntabwo bitandukanye n'izindi nyigisho zose tubona mu mashuri n'ahandi hatandukanye. Utekereze ukorera muri hesezerano,
ukorera muri ihe sezerano uracyakorera mu isezerano rishya rya kera ryarangiye cyangwa ukorera mu isezerano rishya rya Kiristo niwe wenyine wo kubyibazaho kwiha igisubizo ugafata umwanzuro nk'uko bisanzwe Imana ikomeze iduhe gusobanukirwa no kumva neza icyo ishaka ko twumva kandi nitwumva twumvire mu izina rya Yesu amen